Banyarwanda banyarwandakazi turabashuhuje turabishimiye cyane. Iyi ni YouTube channel nshyashya twakoze. Famu yacu yitwa Bof Farm. Twebwe rero twahisemo korora inkoko z'inyarwanda gusa. Twagira ngo tubereke rero, abantu benshi bakomeje kuvuga ko inkoko z'inyarwanda ngo zidakura, ngo zibe nini, ngo ziragwingira, ngo ntiziba nini ku buryo zabyara inyama zihagije. Ariko twebwe twashatse kubigerageza ngo ndetse tunabihinyuze. Ndagira ngo tubereke izi nkoko zifite iminsi 16 gusa, ariko namwe murebe uburyo zingana. Inkoko zamaze kumera neza. Mwitegereze abanyarwanda, mwitegereze. Izi nkoko zifite iminsi 16. Kuri video yacu yabanje twaziberetse zifite iminsi 3 ndetse n'umwe, ariko reba iminsi 16 izi nkoko aho zigeze. Ibyo kuvuga ko inkoko z'inyarwanda ngo zidakura rero, twe twashatse kugira ngo dukore ubushakashatsi, ndetse biza kugaragara ko yewe n'uburyo tubibona ahangaha, nubwo tutarazimarana igihe kinini. Ibintu byose biterwa n'uburyo umuntu yazitayeho cyangwa yazigaburiyemo. Namwe nimwirebe inkoko y'iminsi 16 y'inyarwanda. Reka duteze imbere made in Rwanda.